Bagiye mu kagera kagira ngo shahu bazabaho nabi sha akagera ayayayay akagera akagera. Akagera kageragezwa n'urupfu. Nose wavuga ngo ubu ngubu ni mpoye ubwo mvuye ukuntu ari heza. Cyane shaceceka aho ngaho agabanya n'amatiku. Ariko uyu mupira bampaye Urawureba. Urawureba akagera sha Akagera National Park, urahareba. Umva cyo kuri ibintu dukuyeyo, nimba uzi ko nawe mu batwika amakara wafite ibibazo. Reka shangiye, ibyo ngibyo nta nubwo nanabikinisha. Ahubwo se bababwiye ngo iki? We ntabyuze, batubwiye ko abantu bose bangiza ibidukikije, harimo abantu batwika amakara, abantu batwika amashyamba, abantu basenya indiri z'inyamaswa, abo bose ni ukubahigira hasi hejuru kutababura ndetse. Hanyuma se ubwo ngubwo wambwira iby'ingenzi? Kabanze mwemeze, kabanze nambara agapira kanjye. Kambara nyine ubwo ubimbwiye. Ujyaho ntibandemeye ariko sha nakweye inyigisho nyinshi. Banaguhaye n'ibyo wambara, dore ko nta n'ibyo wagiraga. Yesu nambaye ubusa kandi nawe muheramo Wabonye. Uzabona nk'uyu nguyu. Noneho kamubwira iby'ingenzi ashaka kumbaza. Yego. Abantu batema ibiti, abantu batwika amakara. Garukiza aho ngaho. May God Asigaye kubwira byose. Hanyuma nibanga ko dutwika ayo makara uri kuvuga, abana banjye bazaza babatunga? Wese wa mugabo, igihe icya mbere cyo batubwiye ko uzananirana tuzagira dute, tuzamutanga. Nimba aribyo rero nawe ndaje ndaguhamagariza. Reka sha, umufuka w'amakara ukugura 15,000, ngo nindeka gutwika amakara? Bahamagara sha, byo ntabwo njyawe mwana. Nyamara wa mugabo, ndaje ndabahamagara jewe. Kira vuba. Alo, mu gihe bimwe mwatubwiraga ntabwo ari byo, uwa mbere ndamufashe da. Reka nze mukomeze kugira ngo ntibagenda babebereye nk'imbeba.